Nari mfite kuri oxygen na kabazo kerekeranye n'ingabo za South Africa. So nukuvuga ngo ingabo twumvise ko zishobora guhindurirwa izina ndese zikajya mu rwego rwa bilateral. So mbese bagakomeza imirwano nubwo bari bari muri UN hariya nta manda ya seven chapter bari bafite yo kurwana byeruye nubwo bwose babikoraga ari mu bwihisho ariko noneho ubu ngubu birumvikana ko niba bari guhindurirwa imirimo baba bagiye kurwana ku mugaragaro ese ni ukuvuga ngo n'idarapo rya UN mu gihe bazaba bari ku rugamba bazaryikuraho ni ukuvuga ngo mbese bazaba barwana nk'uko n'ubundi nka wenda nk'abarundi barwana none urabona ikibazo mfite urabona perezida wa South Africa yaraherutse mu Rwanda yabonanye na His Excellency Paul Kagame wenda ibyo bavuze ntawumva ntabwo tubizi wenda abantu bashobora kugezwa no kuvuga ibitandukanye n'ibikurikiranye n'ibinyamakuru byagiye bitangaza so urabona umubano wenda n'ibyo ukurikije ibyo perezida wa South Africa yaba yaravuganye na Paul Kagame ku bijyanye na ziriya ntambara ziri muri Congo na South Africa ifitemo ukuboko so urabona ko koko izirangabo za South Africa zizaguma ku rugamba cyangwa se hari ukuntu nabo wenda bazabyoroshya wenda bivanye n'ibiganiro runaka biri positive perezida b'ibihugu byombi baba baraganiriye wenda ko akantu sinzi ukuntu wagakomantingaho nuko wenda wenda ikibazo igisubizo kitaba clear ariko ntacyo ugiye komantera utanga ikindi ni ukuvuga ngo sinzi niba naba nakurikiye neza numvise ko Sud Kivu UN ingabo za UN zari ziri muri Sud Kivu itariki yo kugenderaho ya nyuma wayivuze ariko ntabwo nigeze numva umentioninga Nord Kivu ko ni ryari niba waba wabivuze nabwo wansubiramo nkumva kuko ntabwo ako kantu nigeze nkumva ho ni deadline yabo yaho ya Nord Kivu ni ryari sahura kose ndahera ku kibazo cya kabiri Nord Kivu niyo yatangiye ahubwo kuko ingabo za Zirubero ni Beni za UN nizo zatangiye kupuringa ndahere zari z'aba Sud Africain zo zahise directement zihita zijya mu ntuzamo za bilateral alors nizisigaye nazo niko ziri bugende bari kwiyambura gusa iriya badge yabo ya UN bagahita bambara ntuzi drapo ryabo bakajya muri bilateral niko biri kugenda donc Nord Kivu aho basigaye ni Goma naho tubaze twinshi za base ya Bambo base y'intuza yo yitwa Kasoko akabaze kari Nyamirima n'iki twose twarafunze kera muri Nord Kivu donc aho basigaye ni Goma gusa donc bari die cifre ya nyuma kandi byose bikaba biri kugenda plus tard le 30 juin bakaza bose bafunze imizigo bagenda hasigaye ekipe zizagenda zikurikirana ibya logistique kuko ari nk'ibikoresho byinshi bagomba kumanza ko desinstalla n'ibiki bakavuga ati muri ameza ngasigaye abiri ntago byaba biboroheye kugira ngo babe babirangije donc c'est un peu ça icya Ramaphosa urabivuze neza ko ntabwo tuzi ibyavuganye na perezida w'u Rwanda ariko muri declaration yenyine yakoze yavuze ko akimara kubona na perezida w'u Rwanda abonye ko ikibazo cyara kigomba gukemuka biciye mu nzira ya politiki ibyo byarabyivugiye wenyine ariko rero iyo ni mvugo ya politiki yavuze kuko yaravuye ahantu amaze kureba n'ingaruka za genocide yakorewe abatutsi wenyine letela muri la tariki yo muri ya seremoni yahavuye umutima we usa nkaho washengutse ariko nawe ari wowe il est entre le marteau et l'enclume ari devant la réalité et la vérité yuko ikibazo kigomba gukemuka giciye muri nzira ya politiki ariko akaba ari intere za kwa Tshisekedi yamaze gufataho yamaze kuryaho donc alors hari akavuga ati ibi akavugana n'u Rwanda ati bazo bwo gukemuka na politiki ikinshasa akaramforce amakuru hari afatika yemezwa ni na services zose
ariko renforce ingabo ziri kuza ibikoresho biri kuza donc ugasanga il est en train de tirer partout akashaka kuvugana na Kigali ko kibazo ntabwo ari kumwe n'intera hamwe n'intera hamwe niza Kinshasa we no yaje tete ariko azareba uko nibazo byakemuka binyize muri politique pour Kinshasa akaranforsa kuko hari amafaranga agomba kubona yo hari na za cor bilateral agomba kubona yo donc personnellement ku makuru ufite kuba South Africa ntabwo araba kwizera isaha ko mwakira kibazo bari tayari kugikemura biciye mu nzira ya politique. Et bien, je pense que ça va prendre un peu de temps. Kuko kasheba bonye Kinshasa iracyari kuba kirigita mu kwaha cyane ku buryo bumva ko bakomeza kurenforce imbaraga zabo. Donc kubizera isaha ko bashyira pression Kinshasa yemera iyo position yo gukemura kiriya kibazo biciye mu nzira politique. Ça il faut prendre ça avec beaucoup de pincettes ku makuru dufite ku ba Sud Africain. Donc bari kurenforce ingabo zimaze kuba nyinshi bo kibazo cyaziranga 3000 ntabwo zaje ariko tubabwiye ko bari gufata iziri kuva muri UN bakazishyira hari yabakomeza akabangaho donc uba bari gukina imikino myinshi muri make a résumé ne font pas kubizera isaha je pense que urusasu ari rwo bagomba kumva kugira wenda bumvishe Kinshasa ko hari inzira bigomba kumanza byacamo yindi y'amase ibiganiro nk'ukuntu yabyemereye muri kuba journaliste abivugira hari Kigali voilà c'est un ça noneho murakoze cyane twakubuze ejo bundi gisegete ari mu France ya Macron yamubwiye ko bagomba ko desarma ingabo za imitwe yitwaje ibirwanisho ndetse na za FDR nazo zigataha ariko nkuko turi kubyumva yone iri kugenda esahari wowe urabona iki kintu kiramutse kibaye cyazakorwa n'izihe ngabo n'iza leta n'izahe wowe umunyura bwenge zawe cyangwa se mu mboni zawe ubona iki kintu kizaturuka hehe nakoze urugendo d'abord wa peut-être sinzi niba mwabivuzeho mbere ntari naza urugendo rwa Tshisekedi kuza Paris ama nakurikiye ama televiziyo menshi y'abafaransa bari kubikomenta nkaho yaje muri tourisme gusa ntabwo yaje muri rugendo rwa politique kuko discours Macron yakoze aba opoza baba Faransa bavuze wazi ko yamukinnye kuko ibintu yamusabye biragoye ko ashobora kubikora icyambere yamubwiye ko ingabo za FARDC arizo zifite ububasha bwo kugira ngo busekirize igihugu iyo ni langage kwa yaramubwiye ati kuba warafasha abazalendo ugafata FDLR akaba ari buhereza sekirite y'igihugu cyawe ni nkaho yamubwiye ati uri ikigoryi ati uri igishuke kuki washutswe kugeza kuri iyo nivo ukura autorité ya FRDC ukayihereza des groupes armés zabaye sanctionné par la communauté internationale icyo ni cyambere critique yaramukoreye ya kabiri avuga ati priorité ya byose c'est la neutralisation rapide des FDLR yabivuze inshuro ebyiri yabivuze muri conference de presse abivuga no muri discours ye kandi tout au début ngira ngo abayikurikiye mwabyumvise avuga ati ni neutralisation FDLR aziko FDLR ubu ziri muri FARDC isaha rero ninde ufite ububasha bwo kugenda avuga ati wowe uri FDLR caha wowe uri FARDC caha ubu ngubu biragoye ni deuxième difficulté icya gatatu turavuga ati ama groupe armé yose agomba kuba démobilisé groupe armé ziraba démobilisé zite baramaze kubatorera itegeko muri parlement ribemera ko ari abareserviste ubu ibyo nabyo ni ibintu bidashoboka icya kane aramubwira ati ikibazo cya est kigomba gukemurwa biciye muri application processus ya Rwanda processus ya Rwanda Tshisekedi wenyine yabivuzeho ko processus ya Rwanda niki ni kugira ngo Kinshasa na Kigali baganire ukuntu umubano wabo ugomba gusubira neza kondisioniye kuyo mubano usubire nuko FDLR zigomba kuba neutralize
Kinshasa nayo ikavuga ati nuko M23 nayo iba neutralize. Alors urumva icyo nacyo ni ikintu ngo tic-tac kugira ngo gikorwe ntago byoroshye. Icya gatanu musaba ko hagomba kuba necessité ya dialogue. Kisekeda akavuga ati ntashobora kuganira n'aba terroristes. Ubwo nyuma yaho niho yavuze ati noneho hakaba cessation de combat de M23. Ibyo nibyo bintu Macron yamusabye. Urumva ko ni ya discours Pape yavuze, ni ya discours Blinken yavuze, ni ya discours umwami w'Ubiligi yavuze, ni ya discours yabwiwe meme ari mu Budage kwa chancelier Olaf, nawe nibyo yamubwiye. Donc urumva ko kugira ngo abishyire mu bikoro ibyo bose bakavuga ati tuzagufasha ari uko ibi ngibi ubikoze. Donc twese turabizi ko isaha kugira ngo Tshisekedi afate decision nubwo yabyemeye ngo azabikora. Je pense que s'il a du pain sur la planche, c'est un dossier très délicat pour lui. Quand la France va mourir, qu'on va d'achouer qu'on va mourir, et bien, il va mourir à ta vie. Donc, umuriro uracyamuriho kandi ubu ngubu ni uremereye cyane par rapport au M23 kuko yango itandukanye na bazalendo, itandukanye na FDLR, yemere ibiganiro, yemere kujya kwicara Rwanda vugane na Kigali kuko nibyo bamusaba. We avuga ati ntashobora kuzavugana nabo, yakoresheje n'abaministre be kwita leta y'u Rwanda ngo naba vampire n'ikinyoma bikurikiye bantuze ibyo babari kuvuga muri ya ministre nani Julien Paluku. Urumva tension iracyari hejuru cyane. Donc urugendo abanaliste bavuze ko ni tourisme yajemo, abonye ko ari yambaye na mayo ya niba yagiye ko niba ari Paris Saint-Germain niba ari iki nibyo ari yigiremo gusa. Naho mu bibazo byo gukemura ibibazo bya ST ya RDC rwa rugendo nta kintu kirimo gifatika. Mu rugendo yakoze na hariya mu Budage c'était la même chose d'ailleurs, c'était pire d'ailleurs kuko n'ama contrat bagombye gusinyana hari zimwe mu makuru twabonye kwa Budage bwavuze ati 2019 hari byo twasinyanye ntiwabikoze, 2022 twonye te nako izana ba ministre basinye ibindi nta byakozwe. Ati twemeza ko ibi ngibi bizabasinye niki, bamubwira ko aya bimakuru basinyanye 2019 cyajya kiya yo bwa mbere gifata ubutegetsi na manze yakora ibyo nabikora n'ibindi nibwazaza. Kandi mwabonye ko no kumwakira hari désordre ordre protocolaire itarakurikijwe kwakira comme chef d'état. Même chose aussi à Paris, nubwo bavuze ko yarakiwe ariko ari utuntu duto duto twerekanye ko les relations étaient purement tendues. Donc en tout cas il n'y a rien à espérer mu byo bavuganye na Macron ari tayari kuba yashobora gukora mu gihe cya bugufi cyane, biramugoye cyane. Voilà, nguko amakuru dufite. Merci beaucoup. Reka niba nta wundi ufite ikibazo kubijyanye n'ibi bintu bya Monisco, ndumva twajya kuri update tugana no ku musozo w'ikiganiro. Ndicyo nakongeraho abantu bafite impungenge ku ngabo za South Africa, abantu benshi bagenda bareba za class maze ibihugu mu gisirikare baka reba Afurika y'Epfo bakavuga ni igihugu gikomeye mu gisirikare, ariko genda bazi muri Sudani, ndabazi muri Central Africa. Rwose muri Sudani ho hageze aho leta Sudani ivuga ko batera inkunga imitwe y'inyeshyamba kuko buri munsi babamburaga imodoka, babamburaga imbunda. Muri Central Africa murabizi niho barindaga, bafite kontra yo kurinda perezida, muzi ukuntu babafashe matekwa bose barangije South Africa iranegosiya ngo babasubize iwabo. Nta gisirikare cyo muri South Africa kirakomeye ku izina, ariko kuri field nta gisirikare rwose ntacyo mwacyo. Kandi ni Congo nikigenderaho iragendera ku izina gusa, ariko abantu rwose kuri tere ntagira ugira impungenge. Ndabizi ko M23 cya gisirikare cya South Africa ifite ubushobozi bwo kukinetraliza. Urakoze. Yes, urakoze cyane. N'ubundi utumye ngaruka kuri point ya M23 mu gihe tugifite amahirwe tufite oxygene. Reka n'ubundi mbaze kino kibazo. Mu masaha 24 M23 imaze gufata rukarite zikurikira: Bihura, Rubaya, Karongi, Kibabi Centre, Kinigi, Mururu, Kiruri, Kanyenzuki,
uyu muvuduko ungana gutya bwana oxygène muri rugamba rwa 23 ihanganyemo na coalition ya FARDC birasigura iki ese mwaduha situation géographique ko twa turabizi neza ko map ya Nord Kivu ya Congo muri rusange ibiri mu mutwe M23 isigara iraburi iki ngo noneho ivuge ko ifite intara yose ya Nord Kivu mu bigwi byayo cyangwa se mu buyobozi bwayo urakoze minista ngira ngo urwo rugendo hari niziyongeyeho ubu ngubu ngira ngo wende jo tuzabahereza mapo yose nabonye opposition cyangwa se abari ku ruhande rwa leta bemeza ko na ngungu ishobora kuba yamaze kujya mu biganza bya 23 nayo nushaka kuyongeraho ndetse n'ibice bikikije na hirya yaho yego manza bari hafi kugera gato yahubwo birasugurika rero twebwe abasevire abantu batazi neza kara gace bihagaze bite kari agace ngira ngo ni muri cadre M23 ikora yo gutabara abaturage uturaduce twose hari abasirikare basaga 220 ari barundi bavanze na wazalendo n'ibiki byose muri cadre ngo bari guproteja mine ya Rubaya mine reserve mondiale ya Kolta ariko rero ibikorwa by'ubugome byare biri hariya birenze kwemera je pense que M23 gufata decision yo kugira ngo ugiye ku libera bari abaturage vraiment c'est quelque chose à saluer très chaleureusement byari byangombwa cyane kugira ngo abaturage bahariya barenganuke viole ziri hariya zakorerwa ari karongi ikibabi muri kinigi mwururu kiruri kanyenzuki ukagenda hariya za ni hari bikorwa hari umuntu twavuganye ejo waruhatuye umuturage arambwira ngo kwa kundi twumva muri bibiliya bavuga ngo Sodomo na Gomora donc bari bari muri Sodomo na Gomora ikigusetsa ahubwo nta n'umuturage n'umwe wahunze bavuga ati afazade ati imana ntabwo tuzahana imana ivuye ituzaniye M23 kugira ngo dukure wiri cumu ryaba bagizi ba nabi ziranye mayimayi zose zari zihari za nyatura kigingi za nyatura abazungu ainsi de suite bere na kigingi yakomeretse ngo bagiye kumuvuriza ku gasantre kamwe kiriya za gatoyi urumva ko iyo cyo ni cyambere kurengera bari abaturage icya kabiri niho imbunda zose zari zigenze zari zikubuza umutekano abaturage bahari ya ntuza kirorirwe haraza ruvunda zira sheringi zose zavuga niho zira mbunda zari zigenze donc ya bindi nyine afande wiri ngoma yavuga ngo idale faire taire les armes douces viennent donc c'était important kubera ibyo bintu bibiri barengera abaturage babari kuba violer babari kunyanyaswa no kugira ngo ziriya mbunda za ziri gukoreshwa muri batere bibombe aveuglement bijya kwica abaturage ari amushaki bihagarare je pense ça valait la peine niyo speed bakoresheje kuko minister ntugire ngo ni ntabwo ari urugendo rw'ibirometro bibiri ni kure nubu ngira ngo hari abantu banditse ngo bishobora kuba ari abasore bafite amaguru y'ibyuma kuko gukora iyi periple mu masaha 28 kugenda muri zi centre zose uko zumvise bari abasore vraiment il faut chapeau bas pour eux en tout cas bakwiriye amata kabisa n'urugendo rukomeye cyane kandi ntabwo ari urugendo uvuga ngo bari kugenda mu bikuyu batembera barasana n'ingabo zisaga 200,000 hari abasirikare benshi b'abarundi bahatakaje ubuzima muri mercenaria yabo hari n'aba FARDC benshi bahatakaje ubuzima mu barundi mwavugamo majoro ngiro nsanga services z'i Burundi zamaze gutangaza ko ya bo ni telegrame zageze ku basesenguzi
zemeza ko Nyironsanga yahaguye ni telegramme ya ayifite muri service nationale de renseignement ibita SNR y'u Burundi yari komanda wa deuxième compagnie muri 30e batayo iri hariya yari hariya muri Rubaye si wowe nyine gusari nabande ba ofisiye bakomeye jamazina yaba zabashizwe hanze bahaguye donc gutsubira inyuma c'est valait la peine niyo speed aba basore bajyanye kugira ngo barokore bari abaturage no kugira ngo zirantwaro zihagarare ze gukomeza kwica abaturage b'inzira karengane muri territoire iri contrôler sous M23 voilà Mape yojo muzayibona. Mape yari nakumbuwe. Yes. Mape yojo muzayibona iri muri laboratoire. En tout cas, tugomba kuyisharinga. Reka dufate kutuzi dushire mu indirimbo n'ubundi yagiye no kubohora. Reka kutuzi, reka dufata kutuzi, reka mbaze kano ikino kibazo. Turabizi ko amawe y'agaciro cyangwa se imari hariya mu Rubaya zabaga exploite n'ingabo z'abarundi abaturage cyane burya ntago bari babirimo cyane nubwo babaga babirimo ariko abarundi nimo babaga babikuriye none uyu munsi kandi turabizi ko M23 itajya muri ibyo byo gucukuza imari none ese hari hari abantu bashobora kuza kunegosia nyuma bakaza bake exploite izimari bakazicukura cyangwa ese hari wowe mu mboni yawe ubibona gute Rubaya biragenda gute ubwo nari mbajije top tv bakoze ya cyane cyane ko mu binyamakuru bya bibangamiye kuri leta ya Kinshasa byemeje ko M23 yahise itanga uburenganzira bw'abakomeza gucukura muri abinombe byo mu Rubaya ku aha we M23 aregani leta ntabwo ari imitwe ni nka za Codeco ni nka za FRPI M23 ni leta ifite ubutegetsi ifite abayobozi b'inzego zibanze kugeza kuri presidence urumva rero niba bafashe ahantu hose bafite ibikorerwa igicanga ibikorerwa irucuru ibikorerwa bunagana ibikorerwa irwindi ibikorerwa ibambo ibikorerwa inyanzare ikikuku ibikorerwa igashuga na hehe hose birakorerwa na ningungu birakorerwa n'ikibabi birakorerwa na bihambwe birakorerwa na Rubaya ubwo kwirirwa twibaza ati se biragenda bite ubwo rero twadushatse kugabanya ubutegetsi bwabo kandi atari twe twabubahaye urumva ko bafite uburenganzira bwo gukora ibyo bashaka byose mu nshingano zabo yuko hano hameze ibyo bakoreye bunagana babikorera mu Rubaya urumva babikorera n'ahandi hari hose donc activités zose zihari bashobora kuzikora ntawababuza kuzikora kuko nta n'iki cyababuza babibuzwa se kubera iki aro ibyo kuvuga ngo by'abarundi nibyo bari barimo urumva ko na president wabo namubonye ejo bundi ari muri Kenya yakiriwa na ministre w'amabuye y'agaciro muri Kenya nibaragiye gushaka isoko simbizi turacyari kubishakisha ubwo ryo soko manza rihagaze rero basi naho M23 ni leta ifite ubushobozi n'ububasha bwose bwo gukora ibyikora ibyo ukora ahantu nk'uko mivuze yabikora no mu Rubaya yabikora ni Rwindi yabikora na hari hose ahantu aje na biento yabikora ni Kanyabayonga kuko naho birango mu minsi mike araba yahageze kugira ngo ahagarike naba hari ubwicanyi buhari bwinshi buri kwakorerwa kuko naho hari concentre ingabo nyinshi cyane muri yo concentration z'ingabo abaturage bari kuhagwa ibyo kurya ntabyo umuntu wese ufite agahene karagiye agakoko karagiye aho kigira imyumbati jipase nkuko batabaye abaturage ba Rubaya na Ngungu batabare na Kanyabayonga ngirango byaba byiza naye byo kwibaza ati se kwa mabuye y'agaciro na mabuye nk'ayande niba bacukura amabuye y'amajagi kugira bakora imihanda ngo bacukuye niyo korta nayo nta n'icyaha kirimo kuko ni muri eneo zabo nta wabibabuza murakoze
Yes, pour compléter ngira ngo top kivuko era bivuze nibaza ko tutakagombye no kubyibazaho cyane oyo tuzi neza ko bahamagaye abaturage basanzwe bakora akazi iwabo amabuye naye abanyagihugu babo babahaye uburenganzira bwo gukora iwabo muri sécurité yose rero ntabwo priorité ari ukwibaza ngo uyu munsi barashaka isoko cyangwa barabigeza gute kuko siyo target yabo ni ugusekiriza abaturage hanyuma bagakora a business yabo n'imirimo yabo ya buri munsi kandi imwe niyo babahanguriye gukomeza activité zabo muri sécurité numva aricyo na completa bakaba bakuyeho n'icumu ry'abagizi ba nabi n'abaviolere cyo ni ikintu gikomeye cyane hano umuturage wabo banabyivugiye hari audio numvise barimo kubyisobanurira bonye n'abaturage ko babakijije icumu rya riri bari hejuru bakaba babemereye gukomeza activité zabo za buri munsi abacukura bagakomeza uko bisanzwe kuko n'uburenganzira bwabo ku butaka bwabo hari ijwi ry'umuturage ryabaye nk'aho nsetse cyane ati babagabo aba ni abasirikare bari seriye ati ko n'agacupa bari kuza bakishyurira ahubwo ngo bishyura mbere yo kunywa ngo bitandukanye cyane n'abagenzi babo basimbuwe kuko bana bajyanye amadeni ya reka tubashimire reka sukana ngaho ifata umwanya ushyireho update niba hari izo wakongeraho ubu ndabona oxygène abaye nk'umanutse wenda byanze bikunze ni network ba Chantare byanze bamanutse n'abandi ba Jimmy bari mu myanya y'icyubahiro abantu bose turabasuhuje reka shyireho indirimbo n'ubundi mu gihe sukana ngaho niba hari update ugifite cyane cyane ko uri hafi ya Nyundo muri bantu bazi bira bice cyane ubwo uraza utubwira ariko hagati aho ngaho nukubabwira ko intare ziraye mu misozi rwose myiza mu nsisiro nziza za Ngungu rwose M23 and Twirwaneho, we love you, we encourage you, we pray for you, and we support you for fighting for your motherland, for your parents, your brothers and sisters, for your children. You are our freedom fighters. Therefore, we shall never let it go till we make it. Freedom, freedom, freedom. Victory belongs to Jesus. Fatanya again, who never knew how to suffer to let go.
bitazahera kizashimuka gitonekere